naryo ryerekeye ku byo kwizera. Dusome hano mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 11, duhere kuri uwo murongo wa mbere. Kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Icyatumye abakera bahamwa neza nuko bari bagufite. Kwizera niko kwatumye kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana. Nicyo cyatumye ibiboneka bitaremwa mu bigaragara. Dusomye ku 13. Abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe, ahubwo babiroraga biri kure cyane bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Abavuga batyo baba berekana yuko bashaka gakondo iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo, baba barabonye uburyo bwo gusubirayo. Ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza, niyo yo mu ijuru. Nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo, kuko yabiteguriye umudugudu. Amen. Dusomye ijambo ryo kwizera, kandi ijambo ryo kwizera naryo ritunze abakristo, kuko ibyo twizeye, hari uwaririmbye ngo ibyo twizeye tuzabibona mu ijuru. Ibyo twizeye ntiturabibona hano, ariko twizeye ibyo tutabona. Ariko imitima yizera isobanukiwe tugahamya mu mitima yacu kuko ari ukuri biriho. Kwizera niko kudufite, niko kutugize. Kwizera ibitaboneka, ariko kwizera kwacu kuri mu mitima kugahamya kuko ari ukuri, kuko biriho. Tudafite kwizera ngo twizere kuko ibyo tubwirwa tutarabibona, tutarabikoza indoki. Nijoro ntawagiye mu ijuru ngo agaruka atubwire ibyaho, ngo atubwire indo nino, ngo bitume aribyo bituma bidutera kwizera. Ariko hari ukwizera kuremwa mu mitima yacu biciye muri uya mwuka w'Imana uzuduhamiriza ibyo tutareba ko ari, ukaduhamiriza ko ari ukuri. Kwizera niko kudufite kukaduhamiriza ibintu tutareba. Hari ahatubwiye ngo gituma ngo abakera cyatumye bahamwa neza, ngo nuko bari bagufite. Cyo cyatumye bahamwa, baravugwa, barandikwa. Niyo baba dusomye avuga ngo abo bose bapfuye batarize, abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe, ahubwo babiroraga biri kure cyane bakabyishimira, bakavuga yuko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Urumva aba bari baragabiwe, bahawe uko kwizera, kandi barahamwa. Abo mu isi barabahamya ngo batumye bahamwa neza kubwo kwizera kwabo. Barizera, kandi ibyo bizeraga basaga n'ababiruzi kandi bitari bugufi, ariko bagasa n'abari ko babivuga. Kwizera niko kuza kuduhamiriza ibyo tutareba neza ko ari ukuri kandi ko biriho kandi bizaba. Cyo gituma bivuga ngo cyatumye baguhama. Biravuga ngo abameza bafite bene uko kwizera, abavuga batyo baberekanya yuko bashaka gakondo nyayo. Bashaka gakondo. Gakondo ni ahantu hawe waguze
ugacicikanya ni ikintu cyawe bwite wahawe gakondo n'ahantu ngo berekanaga yuko bafashaka gakondo igihugu bari batuyemo nubwo barimwe ntibabonaga kuko hari akamaro baritekerezaga gakondo irusha igihugu barimo kuba nziza. Haravuga ngo iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo iyindi si bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo, kuko gusubira inyuma no kugwa ntibigoye nko kwizera. Ndavuga uwo munsi akamahindukira agasubirayo. Kunyura mu nzira wanyuzemo biroroshye cyane, sinki inzira utaranyuramo kuko ndugenda urangisha. Icyo gituma basubirayo ngo iyo babishaka byari byoroshye gusubirayo. Ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza, niyo yo mu ijuru. Hepfo bavuga ngo nicyo cyatumye Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo, kuko bategerezaga umudugudu. Yabiteguriye umudugudu, kuko yabiteguriye aho bazaba, yabiteguriye umudugudu. Ariko igituma banyurwa nuko bafite kwizera, bari bafite kwizera kuko bizaba iby'Imana yavuze, kuko izabisohoza ku mwanya, bigatuma baba ahantu hari abashyitsi. Uko bari batuye kose, nubwo bari bafite amatungo n'amasambu n'ibindi, ariko berekanaga kuko ari abashyitsi, kuko bari bazi atari yo gakondo, bari bazi ko hari ahandi bazaja, bari bazi kuko hari ahandi bazimukira bakava mu isi bakaja kuba mu isi ihoraho ariyo yo mu ijuru. Icyo bitubwiye, icyo gituma rero umuntu wese akwiye gushaka kwizera, ukava mu rungabangabo kandi ukanyurwa n'ijambo ry'Imana rivuga, kuko ijambo ry'Imana ryose ni ukuri. Ibyo ryavuze, ibyo turi ko tureba n'ibitaraba bizaba, kuko dufite uko kwizera tuzabibona. Abizeye, uwizeye wese yizera Imana yuko iriho kandi ikazagororera abayishaka, arayizera kandi tuyibonera, tuyirebera mu bikorwa dukorera, tuyirebera ukuntu yaturemye turi abantu tukabaho, ubugingo bwacu kabushyira mu maraso. Si nk'igiti ngo nigitemwa kiruma, oya turagenda. Turi ibitangaza by'Imana abantu. Cyo gituma dukwiye kuyizera. Iyavuze ngo nitube ikaturema idukuye mu butaka, ariko ikaturema ikadushyira mu mwuka wayo w'agaciro, hanyuma rero ikatugenera n'ubugingo. Inyamaswa zose n'ibindi byose bikomeye bifite n'imbaraga n'ubuhangange bizibagirana, ariko umwana w'umuntu yahawe umutima wo kwizera ibitaboneka. Ntazarangirira mu isi, tuzapfa tuzuke, kuko twizeye Imana, tuyizera Yesu wapfuye akazuka, kandi dufite abahamya. Ijambo ry'Imana duhamiriza kuko yazutse, baramubona kuko ari muzima. N'ubu ari muzima, bituwe ari iburyo bw'Imana, ariko hari igihe dutegereje azagaruka ku ijambo ry'Imana ritubwira. Tugire uko kwizera mu mitima yacu, kandi tugukomeze kugeza ku munsi wo kugaruka kwa Yesu, tudacika intege, kuko ariyo byinshi byatunyaga kwizera kwacu. Ukavuga ngo se biriya byo babikibaye, abantu bananiwe kwizera, hari ababuze urubyaro, ariko tuba tugenda tubareba, akagira imyaka 10 n'ingahe akongera akabyara akagira abana. Ariko abandi bacika intege, ugasanga bashatse yagira imyaka 5, 6, ugashaka yashatse kwicira izindi nzira, ugasanga ariko arashaka abandi bagore. Ariko abihanganya bizere twaye tubabona bagasaza imyaka 10 bakabyara, kuko bafite kwizera, akagira kwizera ngo bizaba. Natwe twizera Imana kuko ndakinanira Imana. Abayizeye bose bagenda babona ibikorwa igenda ibakorera. Imana itugirire neza, kandi iryo jambo naryo turikomeze, tugume twizera Imana kugeza ku mwanya tuzarangiza uru rugendo. Imana idumugishe. Amen. Twese mu izina rya Yesu twongeye kugushimira, tugushimira ubuntu bwinshi, tugushimira kuko niho duha imbaraga mu byo dukora, turabisoma, ariko niho duha imbaraga zo kubikomeza no kubyubaha. Ijambo ry'Imana ubwo ridutega kwizera ibyo tutareba,
ni wowe duheza uwo mutima wizera tutareba, kandi umutima yacu igahamya yuko ari ukuri biriho kandi uzabisohoza kuri uriya munsi. Duheze guhora twiteguye tubaye maso kugeza ku munsi uzagaruka, mu izina rya Yesu umwami wacu tubisabye, amen.